Imana ishimwe kuko ifite imbaraga n'ubutware. Turayishimye kandi turayubashye kuko igira neza, ifite imbaraga nyinshi cyane. Tubahaye karibu na kaze mu izina rya Yesu Kirisito. Abakurikiranye ino channel mu ijambo ry'Imana n'indirimbo n'abavugabutumwa batandukanye, abavuga iby'Imana bose bahabwa karibu. Imana ibahe umugisha, ibagirire neza, ibakomeze mu izina rya Yesu Kirisito. Ndabashimiye abatwereka ko mudukurikiranye umunsi ku wundi. Uwiteka atugirire neza. Abakoze subscribe, Imana ibahe umugisha. Tubifurije ikaze na karibu mu izina rya Yesu Kirisito, kandi n'abakomeje kugenda mukoraho nta kibazo. Uwiteka akomeza abarengere mu izina rya Yesu Kirisito. Imana yacu itugirire neza, Imana yacu iturengere. Abari hirya no hino tubahaye ikaze mu izina rya Yesu Kirisito. Aho muherereye hose, Imana y'amahoro ibahe umugisha. Ni byiza, ni nabyo biranakwiriye, ariko Uwiteka Data wa twese atugirire neza. Ni Imana y'amahoro, ni Imana ikomeye, ni Imana itimana umugisha. Ukoze ibyo gukiranuka wese, uwo nguwo Imana iramwemera, yamara kumwemera ikamwemeza n'abantu. Humura, nta kizagukanga. Nkuzaniye ijambo rivuga ngo hagarara neza, Delila atakogosha. Muri ino minsi hari inzozi zigaragaza ko Delila yenda kogosha abana b'Imana. Imana ishimwe abo ikomeje kugenda irinda, abo ikomeje kugenda igirira neza, abo ikomeje kugenda itabara. Humura, Uwiteka arahari. Ijambo ry'Imana riravuga ngo nuko Delila abwira Samusoni, aramubwira ngo igihe wakambeshyeye, igihe wakambeshyeye izi nshuro zose, ngo ariko aramwinginga amugusha neza. Haleluya, haleluya. Ibintu byose uhura nabyo, ibintu byose uri kubona, urasabwa kuba maso, kuko Delila ntago uzi aho agomba guturuka. Imana iturengere kandi Imana itugirire neza, Imana itubere maso, Imana itubere ku rugamba, umutabazi wa byose. We ufite icyo akora akagikomeza, yamara kugikomeza nawe ugakomera. Wowe wakomeye, komera mu byo urimo, komera mu byo wizeye, kuko Delila arahagurutse. Imana yacu ni ishimwe, ntihabwe icyubahiro. Ariko nubwo ahagurutse hari abarimo basenga, nubwo ahagurutse hari abarimo bavuga Imana. Ni ukuvuga ngo rero n'abavuga Imana abagezeho, abo ngabo ni n'abarimo gushaka, abafite misiyo, abantu batumwe. Munyumve neza, mwavuganye n'Imana, hari ibiguzi byinshi bibatanzweho, hari ingabo nyinshi zibahagurukiye. Nimube maso, kuko shitani agabye ibindi bitero. Uwiteka barengere, Uwiteka tugirire neza. Nanjye ntago nikuyemo, dufatanye dusenge, tubane maso. Ngo nuko Delila aramubaza ngo uhere igihe wambeshyeye, ngo ariko yiva inyuma Samusoni, ngo nuko amena ibanga. Hari ibanga abantu bamena, hari ibanga abantu bavuga, hari ibintu byo mu nzu y'Imana Imana yarindishije abantu, abantu bajya bavuga bikabakururira umuvumo. Witeka ahabwa icyubahiro, wowe ugifite iryo banga, wowe ugifite iryo banga. Yesu yabwiye abigishwa arababwira ngo muri mwe harimo umwe uri bungambanire. Uhita uyasanisha n'aya magambo yabwiye Petero, aramubwira ngo inkoko itarabika uraba umaze kunyihakana gatatu. Imana ishimwe. Hagiye kubaho ibihe bigoye, hagiye kubaho ibihe biruhije, hagiye kubaho ibihe biteye ubwoba, hagiye kubaho ibihe by'akaga. Abiyita abakozi bagiye kugambanira abandi, abahanuzi bagambanira abandi. Imana ishimwe kuko umuhanuzi mukuru yasize abivuze. Ntago bidutunguye, yarabivuze aravuga ngo bamwe bazagambanirana, bazicana. Ingendo zose izo maze kunyuramo ngumye ngenda mbireba, ngumye ngenda mbireba, ngenda mbyitegereza. Turi ku ijambo rivuga ngo Delila na Samusoni. Kandi Samusoni yari yarahamagariwe kuzatabara ubwoko bwa Isirayeli. Ntago rero imbaraga za shitani zigomba kuza ku muntu utarahawe misiyo n'Imana. Ndagira ngo ubyumve neza. Wivuga ngo impamvu bariya banezerewe, wivuga ngo impamvu bariho neza, wimbaza ngo sebo nta misiyo bafite. Wabibwirwa n'iki? Ntago ndeba mu mitima. Wowe ufite icyo wavuganye n'Imana, na Samusoni afite icyo yari yaravuganye n'Imana. Ariko ni ukuvuga ngo muri ibi bintu iby'Imana yakubwiye, iby'Imana wavuganye nayo, haleluya, hari umurezi uhagurukiye kubirwanya kugira ngo bitazasohora. Aba bamwe turaririmbana, aba bamwe tubana ku karago, aba bamwe turasangira, tugendana nabo, ndetse baza amabanga yaca menshi. Ariko ndagira ngo nkutangarize ano makuru, hari ibanga nyamukuru. Ndagira ngo ngutangarize ano makuru, hari ibanga nyamukuru, hari icyo Imana yakubwiye. Icyo ngicyo nicyo barimo bahiga, nicyo Delila yahigaga kuri Samusoni, nicyo Delila yashakaga kuri Samusoni. Ndagira ngo nkumenere ibanga, icyo bashaka ni ukugira ngo bakogoshe. Ongera ibihe byo gusenga, ongera umwanya wo gusenga, ongera ibihe, wongera usenge. Ntabwo ariko abagusengera bazahoraho. Hari n'abakubwira ngo bazamutse umusozi ntibabikore, hari n'abakubwira ngo bagiye mu butayu ntibabikore, bafite ibindi bagamije. Abakozi b'Imana benshi, abana b'Imana benshi, Imana yambwiye ngo mbabwire ngo barahagurukiwe. Kuko nimba dusenga iminsi 7, nimba dusenga umunsi umwe, nimba dusenga 3, ikuzimu baba barimo bakora inama. Haleluya, haleluya. Ibyo urimo, ibyo ubona, ibyo ngibyo ni nk'agatonyanga mu nyanja. Ongera wongere ufate ibihe byo gusenga. Abenshi bibagiwe ibihe byo gusenga, abenshi barabiretse, abenshi bagiye kuraguza, abenshi bagiye mu bapfumu, abenshi bihakanye Imana. Babonye Imana idafite ubushobozi bwo kubakiza, bihakanye Imana, bihakanye Uwera, bihakanye Kristo, bihakanye Imana yabo, Imana yabatabaye, Imana yabagiriye neza, Imana ya harabiye deko besa enedrai. Reka kwihakana Imana, irashoboye, ifite imbaraga, ifite ubutware. Ngo Samuso, ngo Delila abonye ko amaze kumuboha, amubwiye ibanga ryiwe, aravuga ngo: "He, Samusoni we, wapfa, Abafilisitiya baragusumiye." He!